z'ubuhamya, cyangwa se umuntu akarinda ibiri muri we, umuntu akarinda ibiri muri we, hanyuma ibyo afite byose biba bifite inkomoko cyangwa se isoko nziza. Murakoze. Mwabyumvise rero, tugiye kuvuga ku ijambo ry'Imana, kuba umukristo urinda ubuhamya, uhindurwa nabyo, ugendana n'Imana yaba ku manywa, yaba nijoro, yaba mu makuba, yaba mu byago, Haleluya. yaba mu ntambara, Mana ishimwe. yaba mu makuba, Mana ishimwe. ukagendana n'Imana, ugakorana n'Imana, ukumvira Imana. Abantu benshi bageze mu bihe bigoye bacika intege. Abantu benshi babuze ubutunzi, babuze amafaranga, bagiye mu byaha, baretse Imana, bari gushaka indamu gusa, bari gushaka kuvuga ibiryoheye amatwi y'abantu. Nyamara Imana iri kubura itorero ryayo, Imana irimo irabura abantu bayo. Imana ihabwa icyubahiro.